bisanzwe no bar di option bisanzwe ubu noneho tugiye kubana hano kwereka uburyo wakweditinga message wamaze kohereza umuntu kuri WhatsApp ariko akaba atarayisoma ukaba wakihindura wayawe wahereje wibeshya sibyo akugira ngo uyisiba bukayindura ya nibisanzwe kuri Instagram Facebook TikTok hose no bar di option ati na X yahoze yitwa Twitter niba ubwa mbere rero ugeze ku izo mbuga zose by'umwihariko hano kuri YouTube nakwibushishikariza gukora subscribe ugakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri video zose zigiye zitandukanye tugiye kwandikira umuntu tumubwire ngo ibita byawe wa musuko ibita byawe sha bite byawe sha umva turi ibeshyo twanditse guca ariko kugira ngo uyu muntu tumwemeze bino bintu tujye guta tubyeditinga tugiye guta dukora utubiseregitinga no turangiza dukore hari hejuru kuri turiya tudomo nitwo tukiriho dukoreho sorry murabona tumaze gukoraho noneho tubona gukoraho urakora hano handitse ngo edit edit ukandaho sibyo ya message urabona kigarutse urabona uhita wandika wenda ati hi uhita ukora hano handitse ngo vi yewa kabisa umuntu tukaba tuze ngo edited hano sibyo urabona hano wese babyandikaho hano bahise babishyiraho ngo edited wow kabisa tukaba turamupfunyikiye tumukoreye umutwe uri wibeshye sibyo se nyine nagira nkubwire ngo aka gavideo gasharinga inshuti zawe sibyo se hari wasi